Waramuhemukiye. Yiga warampemukiye. Yaguhemukiye icyo se kandi? Sha, uzi kugira ngo umuntu agutere inda narangiza gusezeranya ibintu ntabikore? Azunzanire boxer. Azakuzanire boxer. N'isengeri. Uzabikoze kubishakira iki? Mugabo bitameshe. Reka mbakinire amajwi ye muyumveho gato, tugaruke dukomeza. Yeshi je nawe twarasambanye. Ngo iki? Reagan, nta gushidikanya uyu warafunzwe da. Muhawe ikaze, ngenda bakunda, ndabasuhuje, mbazaniye inkuru ya breaking news. Uyu mukobwa se mwamumuzi? Ni muntu ki? Akora iki? Ni iki yakoze kugira ngo Reagan, ni iki yakoze kugira ngo Reagan yisange muri ibi bintu? Ese ni gute Regis yateye inda Reagan akaza kuba ari we usabwa gukurakuza? Izo ni imvugo z'abakuru bantu, murabizi. Regis yateye inda, hanyuma Reagan ategetswe gukurakura. Mbahaye ikaze. Niba ari ubwa mbere isanzwe kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo, icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo usobanukirwe byinshi bicanganye cyane kuri iyi si nzima dutuye. Muhawe ikaze. Kadutangire gutya: uyu mukobwa mu minsi ishize naramuberetse ari kuvuga Regis uburyo yamuteye inda, ndetse kuri abatarabonye ikiganiro cye namukozeho, reka mbakinire amajwi ye muyumveho gato, tugaruke dukomeza. Yeshi je nawe twarasambanye. Ngo iki? Ariko ikibazo nyamukuru je kiriko kirangenza mugabo ntabwo. Regis ngo? Twarasambanye. Wowe na Regis? Yego, umugabo wanteye ngo ka gakobwa ngo twahuriye hariya Kicukiro. Yego, ni ndako ngako wabwiye ko uzashira muri filimi, rejo ntunciremo. Ubu tuvugane, ikibazo si icya filimi mfise, sinshaka no gukira, ariko byura basi nabyara bikino mwana wawe. Murazi ukuntu inda ntoya mugabo ikorogana. Regis yaramushutse ngo azamushyira muri filimi, aramubwira ati: "Nsanga aha duhure." Barangije guhura amutera inda tu. Dore uko byagenze: aramubwiye ngo ntibahure, bamaze guhura aramubwira ngo: "Ese washobora gukina role zo mu buriri?" Umukobwa, bitewe n'ukuntu yaba afite amafyemba yo kuba yakina comedy, aramubwira ati: "Nabishobora kandi vuba cyane rwose, tugende." Regis akodesha gato, binjira mu cyumba. Bakimara kugera mu cyumba se, waba waramenye ibyabaye ra? Ha, nanjye niyo mpamvu ndi hano kugira ngo mbikubwire. Yaramubwiye ati: "Twicare ku buriri." Aratangira amukorakora. Umukobwa, kuko ari umwana, amaze kumwiyaka, undi ahita amubwira ati: "Wapi, ubuse wanyiyaka gutya akazashobora gukina?" Umukobwa aratuza da. Yaje gushyiduka yaguyemo, baryamana na Regis kandi atabipanze. Mu yandi magambo, Regis yamenye ubusugi bw'uyu mukobwa. Uyu mukobwa waba umuzi, ni Umurundikazi yaje gukora akazi ko mu rugo hano i Kigali ahazwi nka Kicukiro, kandi nawe yahuriye na Regis. Bahaye ikaze. Reka mbakinire gato amajwi y'ukuntu avuga ngo Lorenzo yaramuhemukiye. Yiga warampemukiye. Yaguhemukiye icyo se kandi? Sha, uzi kugira ngo umuntu agutere inda narangiza gusezeranya ibintu ntabikore? Nk'uko bamaze kubyumva, uyu mukobwa aravuga ngo Reagan yaramuhemukiye, ariko mubyumve neza, ntabwo ari Reagan yamuteye inda, nta nubwo ariwe washatse ko baryamana, ahubwo banza wumve ikibazo cyabaye. Yaramurarikiye. Niba wumva ino videwo neza y'amasegonda 50, uraza guhita usobanukirwa. Reka nyigukinire nayo uyumve. Ikintu jewe ndimo ndasaba Reagan, ariko mbere y'uko nabivuga, Abanyarwandakazi mubyumve neza, ntabwo Reagan yanteye inda, ahubwo jewe ndamurarikira. Ey, urarikira Reagan? Ego. Ngaho none se ukaba wifuza iki kuri Reagan? Jewe Reagan, ikintu ndimo ndifuza je nuko yomfasha akaza tugahura. None se nimuhura niho bizaba bigenze neza? Azunzanire boxer. Azakuzanire boxer. N'isengeri. Uzabikoze kubishakira iki? Mugabo bitameshe. Baye ko numva utangiye uri gutera ubwoba se kandi? Nk'uko mubyumvishe, tureke ibya kinyamakuru, nawe wagira ubwoba. Ibaze uno mukobwa yarakurarikiye, nkaho bidahagije akagutuma biriya bintu we: boxer idafuze, isengeri idafuze, byose hamwe ni imyenda y'imbere. Ese arashaka kubimaza iki? Arashaka kubikoza iki? Bamwe se ko bavuga ngo ni Umurundi waba waraziye Reagan baramumutumyeho, yaba ari byo se? Muribuka neza iminsi yasize, ibyago Reagan yagiye anyuramo, ibibazo yagiye anyuramo, we na mugenzi we bakoranaga itangazamakuru baranafungwa. Umwe muri bo yarafunzwe, uretse ko bafunguwe biyunze batashye. Ariko se ari nkawe watekereza ikira? Ibaza umukobwa yarakurarikiye akagutuma bino bintu. Toka Satani, toka Satani, toka Satani, tutokeshe mu izina rya Yesu, tutokeshe. Wakoze kubana natwe. Reka nkubwire ati uno mukobwa yatewe inda na Regis, amubeshye ko azamushyira muri filimi, ariko mu kumutera inda ntiyigeze ararikira Regis n'umunsi n'umwe, ahora yararikiye Reagan. Reagan nawe bidahagije, arashaka ko bazahura ngo akamuzanira boxer n'isengeri bidafuze. Mwana we, se bizakunda ra? Simbizi kabisa. Niba ari ubwa mbere usanze kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo, icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubasha gucanganywa na bimwe bicanganye cyane muri iyi si nzima dutuye. Naho ubutaha. Yesu, je nawe twarasambanye. Ngo iki? Ariko ikibazo nyamukuru je kiriko kirangenza mugabo. Weho Regis ngo? Twarasambanye. Weho na Regis? Yego, mugabo wantinye ngo ka gakobwa ngo twahuriye hariya Kicukiro, yego, ni ndako ngako wabwiye kuzashira muri filimi, reje ntunshiremo. Ubu tuvugane ikibazo si icya filimi mfise, sinshaka no gukira, ariko byura basi nabyara bikino mwana wawe. Murazi ukuntu inda ntoya mugabo ikorogana. Riga warampemukiye. Yaguhemukiye iki se kandi? Sha, uzi kugira ngo umuntu agutere inda narangiza gusezeranya ibintu ntabikora?